Hari ukuri gukomeye abasore benshi batinya kwemera. Hari igihe uba ukunda umuntu ukamukunda cyane, umwitaho, ukamushyira amarangamutima yawe yose, ariko we akagukinisha. Ikibazo si uko akagukunda, ahubwo ikibazo ni uko uri serious, kuko akaba arimo gukina. Abasore benshi babimenya baramaze gutakaza igihe kimwe n'amarangamutima yabo. Umunsi ngiye kukwereka ibimenyetso 9 bikwereka yuko umukobwa ari kugukinisha. Ukuri kuri ibi birababaza, ariko nanone kugakiza. Hari umusore witwaga Kevin yahuye n'umukobwa witwaga Raisa. Mu ntangiriro zabo ibintu byari byiza, ibiganiro byinshi, attention nyinshi. Kevin yatekereje ati uyu ni we nyawe. Ariko buhoro buhoro ibintu byatangiye kugenda bihinduka. Rimwe akamusubiza, ubundi akamwihorera. Rimwe akamwitaho cyane, ubundi akamwibagirwa. Kevin aza kwibaza ati ese ndimo gukundwa cyangwa ndimo gukoreshwa? Nyuma y'igihe yaje kumenya yuko yari mu mikino atabizi. Uyu munsi ibyo Kevin yahuye nabyo nibyo tugiye kugufasha gusobanukirwa. Ikintu cya mbere nigera kwereka icyo ashaka nawe. Umukobwa ugukinisha najya agaragaza intention ye neza. Kevin yajyaga yibaza ati se turi kuki? Raisa ahubwo aramusubiza ibisubizo bidafatika cyangwa se ibisubizo bituzuye. Example, reka turebe uko bizagenda. Ntabwo nshaka ibintu bikomeye ubu ngubu. Akamukinisha ari hagati kugira ngo akomeze amukoreshe, ariko atariyemeje. Clarity idahari iko red flag. Na ikintu cya kabiri, attention ye iri change kenshi cyane. Umunsi umwe Raisa yaramwandikiraga Kevin akamwandikira cyane. Undi munsi akamwibagirwa na gato. Example, hot and cold behavior. Rimwe akamusaba, ubundi akamwirengagiza. Ibi bituma ugira confusion, agashaka kumwegereza kurushaho. Iyo ni emotional control. Na ikintu cya gatatu, agushyiraho ibihe ashaka ikintu. Example, aguhamagara aruko akeneye amafaranga, agushaka aruko arambiwe. Niba azaguha igihe aruko akeneye ikintu, urwo si urukundo, ni benefit. Na ikintu cya kane, ntabwo agaciro nk'umuntu w'ingenzi. Kevin yajyaga abona ko buri gihe ari we wigerageza. Iyo ari gukina nta gufata nka priority, ahubwo nka option. Na ikintu cya gatanu, agwa mixed scenario. Example, rimwe akubwira amagambo meza, ubona akakwereka yuko nta cyuri cyo. Confusion iko control. Isomo ry'ingenzi, gukundwa nyabyo ni kuzana confusion, ni kuzana stress, ahubwo kuzana clarity, peace and respect. Ese wigeze guhura n'ibi ngibi? Twandikira hasi muri comment, ukande subscribe niba ushaka ukuri kugufasha. Kandi nkubutsa yuko muri video y'ubutanza kwereka ibimenyetso 7 bigaragaza yuko umukobwa gukunda by'ukuri. Nk'ibisanzwe ni Prince Muragwa. Na ikintu cya gatandatu, nashyira effort muri relationship. Example, ni wowe wandika buri gihe, ni wowe witegura byose. Urukundo ni effort z'abantu babiri. Na ikintu cya karindwi, agutera gushidikanya ku gaciro kawe. Kevin yaratangiye kumva atari mwiza, kumva atarahagije. Manipulation ituma utizera, ukamwishingikirizaho. Na ikintu cya 8, ntiyitaye ku marangamutima yawe. Example, ntiyitaye ku buryo wiyumva, numuhangayikisha ayo ubabaye. Utita ku mutima wawe ntazagukunda. Na ikintu cya 9, intention yawe irabikubwira. Kevin yarabize mu imbere mu mutima we, ariko akabyirengagiza. Intention irabikubwira, ikakubwira ukuri mbere yo kubona evidence.